Umunsi wa 32 gukoresha iby'Imana yaguhaye. Ubwo twisanze twarateranirijwe hamwe mu buryo bwiza kandi bw'igitangaza ngo tube ingingo z'umubiri wa Kristo, mureke dukomeze tujye imbere buri wese amaranire kuba icyo yaremewe kuba cyo. Abaroma igice cya 12 umurongo wa 5. Icyo uri cyo ni impano Imana yaguhaye, icyo ukora ni impano uha Imana. Umugani w'Abadanoa. Imana ikwiye guhabwa umugabane uruta iyindi mu buzima bwawe. Yakuremye ifite intego kandi gutegerejeho gukoresha byimazeyo ibyo yaguhaye byose. Ntabwo ushaka ko uhangayika cyangwa ngo urarikire kubera ubushobozi ubona abandi bafite ariko wowe utahawe. Ahubwo icyo ugushakaho ni uko urangamira gukoresha neza ubuhanga yaguhaye. Iyo ugerageza gukorera Imana mu buryo budahuye n'icyo waremewe, bimera nk'ibyo wa musazi ngo wasomeye amase amaganga ati bitajyanye n'ibi. Bene ibyo nta kindi kivamo uretse gucika intege kandi nta musaruro mwinshi bibyara. Ikindi kandi bigutesha igihe ugapfusha ubusa ubwenge n'imbaraga. Uburyo bwiza bwo gukoresha ubuzima bwawe ni ugukorera Imana ushingiye ku miterere yawe. Kugira ngo ibyo bishobore ugomba kubanza ukamenya imiterere yawe, ukiga kuyakira ndetse no kuyinezererwa, bityo ugashobora kuyiteza imbere kugeza ku kigero gikwiriye. Menya imiterere yawe. Bibiliya iravuga ngo ntimukagende nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugerageze kumenya icyo Umwami ashima kandi ari cyo mukora. Ntureke uyu munsi ukurengana. Utangire ushakishe kandi usobanukirwe neza icyo Imana ishaka kuba cyo n'icyo ishaka gukora. Utangire usuzuma impano zawe n'ubushobozi bukurimo. Ufate igihe kirekire witegereze ibyo waba uzi gukora neza n'ibyo udashobora. Pawulo atugira inama agira ati, mutekereze mwitonze ngo mumenye ubushobozi bwanyu. Ukore urutonde. Ubaze abandi bakubwiza ukuri uko bakubona. Ubabwire uko ushaka kumenya ukuri kutarimo gutara amashimwe. Impano zo mu mwuka n'ubushobozi kamere iteka byemezwa n'abandi. Niba wibwira ko ufite impano yo kwigisha cyangwa yo kuririmba, ariko akaba nta wundi ubyemeza, ubyibazeho. Niba ushaka kumenya ko ufite impano yo kuyobora, uhindukire urebe inyuma yawe. Niba nta muntu ukuri inyuma, ubwo umenye ko utari umuyobozi. Ujye wibaza ibibazo nk'ibi ngo, ni hehe nabonye imbuto mu buzima bwanjye kandi n'abandi bakabyemeza? Ni ibiki namaze kugaragazamo ubushobozi? Urutonde rw'impano n'ubushobozi kamere dusanga mu bitabo bimwe na bimwe bigira agaciro ariko bikagira umumaro muke. Icya mbere kenshi biba ari rusange, bityo ntibishobore kukwereka umwihariko wawe. Icya kabiri, Bibiliya itubwira iby'impano zo mu mwuka ariko ntabwo itanga ibisobanuro birambuye, bityo kenshi ibisobanuro tubona ugasanga bibogamye kuko kenshi biba bishingiye ku myigishirize y'itorero iri cyangwa ririya. Ikindi kibazo ni uko ugenda ukura ugenda ugaragaza impano nyinshi zitandukanye. Ushobora kwitangira imirimo yo gufasha cyangwa yo kwigisha cyangwa ugatangana umutima ukunze kubera ko umaze kuba mukuru mu gakiza atari uko ariyo mpano yawe. Uburyo bwo guhishurirwa impano zawe n'ubushobozi ni ukugerageza imirimo y'uburyo bwinshi. Iyo mba narafashe amasuzuma y'impano n'ubushobozi nkiri muto, ntabwo nari kuzigera menya ko mfite impano yo kwigisha kuko sinari narigeze mbikora. Aho natangiriye kwitabira ubutumire bwo kwigisha nibwo natangiye kubona imbuto z'imirimo yanjye, abandi nabo barabihamya, bityo ndibwira nti Imana yampaye impano yo gukora uwo murimo. Ibitabo byinshi byigisha kuri ibi bicurika ibintu. Barakubwira ngo banza umenye impano zawe bityo uzamenya umurimo wahamagariwe. Ariko ubundi uko bigenda si uko nguko. Utangire ukore, ugerageze imirimo itandukanye, bizakwereka impano zawe. Igihe cyose uzaba utaragira icyo ukora ntuzigera umenya ibyo ufitemo impano. Muri wowe hahishemo impano n'ubushobozi bwinshi utazi kubera ko utigeze ugerageza kuzikoresha. Niyo mpamvu nakugira inama yo kugerageza ibintu byinshi utigeze ugerageza mbere. Hari abantu nahuye nabo bampa ubuhamya ko batangiye kuvumbura zimwe mu mpano zabo bageze mu myaka 70 cyangwa 80. Hari umukecuru nzi ufite imyaka 90 utsinda amarushanwa yo kwiruka kilometero 10 kandi iyo mpano yo kwiruka ngo yayibonyemo afite imyaka 78. We kwivuna ugerageza kumenya impano zawe utaratangira kugira icyo ukora. Uhaguruke utangire ukore. Impano zawe zigaragara neza iyo ugeze mu murimo w'Imana. Ugerageze kwigisha cyangwa kuyobora cyangwa gutondeka gahunda cyangwa gucuranga cyangwa gukora mu rubyiruko. Ntuzigera umenya ibyo ukora neza niba ntacyo wagerageje gukora. Nugerageza bigafata ubusa, we gucika intege kandi wibwira uti n'ubundi kwari ukwipima. Bityo amaherezo uzageraho umenye icyo ukora neza. Usuzume umutima wawe n'ubureme bwawe. Pawulo atugira inama ati, wisuzume witonze umenye uwo uriwe n'umurimo wahamagariwe, maze abe aribyo wirundumuriramo wese. Nanone bizagufasha kumva icyo abandi bakuzi neza bazakuvugaho. Ujye wibaza uti, ni ibiki nkunda gukora? Ni ryari numva nkorana akanyamuneza? Ni ibiki njya mpugiramo nkibagirwa ko igihe cyagiye? Ese nkunda gukora ibintu bimwe igihe kirekire cyangwa nkunda guhinduranya imirimo? Ese nkunda gukora ndi jyenyine cyangwa ndi mu bandi? Ese nkunda kwibera ukwanjye cyangwa nkunda kuba ahagaragara? Nkunda gutekereza cyane cyangwa nishimira amarangamutima? Ni iki nkunda cyane? Kurushanwa cyangwa gufatanya n'abandi?
Witegereze ibyo wanyuzemo byose, ukuremo amasomo byakwigishije. Usuzume ubuzima bwawe maze wibaze uburyo bwakugize uwo uri we. Mose yabwiye Abisirayeli ngo mwibuke uyu munsi ibyo mwize ku Uwiteka ku bw'ibintu bitandukanye yabanyujijemo. Ibyo wanyuzemo ukabyibagirwa bita agaciro. Niyo mpamvu ari byiza kugira aho wandika ibyo wize buri munsi. Pawulo yigeze guhangayika yibaza niba Abakristo b'Abanyagalatiya bataribagiwe ibyo bari barababajwe, maze arabandikira ati: ya mibabaro yose mwayibabarijwe ubusa? Ndizera ko atari byo. Si kenshi dushobora guhita tubona umugambi mwiza w'Imana tukiri mu mibabaro cyangwa mu bihe byo gutsindwa cyangwa gukorwa n'isoni. Igihe Yesu yozaga ibirenge bya Petero yaramubwiye ati: ibyo nkora ubu ntubizi, ariko uzabimenya hanyuma. Iyo dushubije amaso inyuma nibwo dusobanukirwa ibyiza Imana yashakaga gukora itunyuza mu bibazo runaka. Gukura amasomo mu byo twanyuzemo bitwara igihe. Nakugira inama yo gufata nk'iminsi 3 mu mpera z'icyumweru kugira ngo ukore umwiherero w'isuzuma buzima, ufate igihe cyo kwitonda, ukagenda ureba uburyo Imana yagiye ikora mu bihe bikomeye bitandukanye by'ubuzima bwawe kugira ngo wibaze uko yaba ishaka gukoresha ayo masomo yose yakwigishije ngo ushobore kuyafashisha abandi. Hari imfashanyigisho ushobora kwifashisha. Wemere kandi wishimire imiterere yawe. Ubwo Imana izi ibyiza bigukwiriye, wagombye kwakirana umutima ushima uburyo yakubumbye. Bibiliya iratubwira ngo ese wowe wa muntu we urinde ugisha Imana impaka? Icyabumbwe ntabwo gishobora kubwira uwakibumbye ngo niki cyatumye umbumba utya, kuko umubumbyi afite uburenganzira bwose bwo gukoresha ibumba icyo ashaka cyose. Imiterere yawe yagenwe n'Imana mu butware bwayo kubw'umugambi wayo, niyo mpamvu utagombye kuyinubira cyangwa kuyanga. Aho kugerageza kwihindura wishushanya ku wundi muntu, wagombye kwishimira imiterere Imana yaguhaye. Kristo yahaye buri wese ubushobozi bwihariye bukubiyemo byose yashatse ko buri wese muri twe ahabwa nk'uko urugero rw'ubuntu bw'impano ze rungana. Bumwe mu buryo bwo kwemera imiterere yawe ni ukumenya neza ibyo udashoboye. Nta muntu ukora byose neza kandi nta n'usabwa kuba buri kintu. Buri wese yagenewe uruhare rwe. Pawulo yarasobanukiwe ko umuhamagaro we atari ugukora ibintu byose cyangwa kunezeza abantu bose, ahubwo ko wari uwo gutumbira umurimo wihariye Imana yamuremeye. Niyo wivugiye ati intego yacu ni ukuguma mu ngabano z'umugambi w'Imana kuri twe. Iryo jambo ingabano ryerekana ko Imana igenera buri wese muri twe aho agomba gukora n'icyo agomba gukora. Imiterere yawe niyo igenga umurimo wawe wihariye. Iyo tugerageje kwagura umurimo wacu tukarenza ingabano zishyirwaho n'uburyo Imana yaturemye, dutangira guhangayika. Nk'uko buri mukinnyi ahabwa imirongo atarenga mu marushanwa yo gusiganwa, niko natwe buri muntu agomba gusiganirwa aho dutegekwa yitonze. Ntugire ishyari ry'urimo kwiruka mu murongo uri iruhande rwawe, wowe utumbire kurangiza kwiruka kwawe. Imana ishaka ko wishimira gukoresha imiterere yaguhaye. Bibiliya iravuga ngo ibyiza ni uko wakora ibyo ugomba gukora, nibwo uzanezererwa ko wararangije umurimo wawe, kandi nibwo utazakenera kwigereranya n'undi wese. Hari uburyo bubiri Satani akoresha ngo akwambure umunezero w'umurimo wawe. Akugerageresha kugereranya umurimo wawe n'iy'abandi, ubundi akagushukisha kuringaniza umurimo wawe ku byo abandi bashaka. Iyo yombi ni imitego izana urupfu, ikurangaza kandi ikakubuza gukora uko Imana yabishakaga. Igihe cyose uzumva ubuze umunezero wawe mu gukorera Imana, ujye utangira wibaze niba utaraguye muri umwe muri iyo mitego. Bibiliya ihora ituburira kwirinda kwigereranya n'abandi. Ukora umurimo wawe neza nibwo uzagira icyo wirata ubwawe, ariko wirinde kwigereranya n'abandi. Hari impamvu ebyiri ugomba kwirinda kugereranya: imiterere, umurimo cyangwa imbuto z'umurimo wawe n'iby'undi muntu. Icya mbere, uzabona iteka umuntu usa n'ukora umurimo we neza kukurusha, bityo biguca intege. Cyangwa se uzabona umuntu udakora akazi ke neza nkawe, bigutere kwihimbaza. Buri umwe muri iyo myifatire uzakurangaza, ukuvane mu murimo cyangwa se ugutwara umunezero wawe. Pawulo avuga ko kwigereranya n'abandi ari ubupfu. Yagize ati: ntidutinyuka kwibarana cyangwa kwigereranya na bamwe biyogeza ubwabo biringaniza kuri bo ubwabo, bakigereranya nabo ubwabo nta bwenge bagira. Ibyo abahinduye Bibiliya mu Cyongereza mu buryo burambuye bwitwa message babivuze mu magambo agira ati: muri uko kwigereranya, kwiringaniza no kurushanwa baba bahushije intego. Uzabona kenshi ko abantu batumva neza imiterere yawe n'uburyo ikora mu murimo, bazakunegura kandi bagerageze kuguhatira kwishushanya n'ibyo bo bibwira ko wagombye kuba urimo gukora. Abo ujye ubihorera. Pawulo kenshi yagiye ahura na bene abo banyamagambo batumvaga neza umurimo we, bakawusebya. Igisubizo cye kuri bene abo cyahoraga ari kimwe: kwirinda kwipima ku bandi, kwirinda gukabya no gushaka ishimwe riva ku Mana ryonyine. Kimwe mu byatumye Imana ikoresha Pawulo cyane ni uko yanze kurangazwa n'abamusebya cyangwa guta igihe mu kwigereranya n'abandi, cyangwa ngo ajye mu mpaka z'imburamumaro ku murimo yakoraga. John Bunyan yavuze neza ati: niba ubuzima bwanjye nta mbuto bwera, ntacyo bimariye gushimwa n'abantu. Niba kandi umurimo wanjye wera imbuto, ntacyo bintwaye niba hariho abawunegura. Ukomeze ukure mu miterere.
umugani Yesu yaciye w'amataranto werekana ko Imana ihora itegerejeho gukoresha byimaze ibyo yaduhaye byose. Tugomba kungura impano zacu n'ubushobozi, imitima yacu igahora igurumana, tukagura muri kamere no mu miremerwe, tukunguka inararibonye mu buzima, bityo tukarushaho kugira umumaro mu murimo dukorera Imana. Pawulo yihanangirije Abanyafilipi ngo bakomeze kugwiza ubwenge no kumenya. Ahandi yibutsa Timoteyo ati, watse impano y'Imana ikurimo. Iyo umubiri wawe udakora imyitozo, imikaya yawo igira intege nke ndetse ikagwingira. Niko bimera no ku mpano n'ubushobozi Imana yaguhaye. Iyo utabikoresheje birazimira. Yesu yaciye umugani w'amataranto agamije gushimangira iryo hame. Ubwo yavugaga kuri wa mugaragu wanze kungura itaranto ye, shebuja yagize ati, mumwambure iyo taranto ye muyihuriye ufite 10. Iyo udakoresheje itaranto wahawe urayitakaza. Iyo ukoresha ubushobozi wahawe, Imana irabwongera. Pawulo yabwiye Timoteyo ati, ukora uko ushoboye ngo ukoreshe ubushobozi Imana yagushyizemo, ubukoreshe. Impano iyo ari yo yose waba warahawe ishobora gukura kandi ikajya imbere kuko kuyikoresha. Urugero, nta muntu uhabwa impano yo kwigisha ngo ize yuzuye, ariko bwo kwihugura, kuganira n'abandi n'akamenyero, umwigisha mwiza ashobora guhinduka umwigisha uhebuje, kandi uko igihe gihita agakura akavamo umwigisha w'ikirangirire. Ntuzigere unezezwa n'impano yagwingiriye hagati. Ugire umwete wige ibyo ushobora kwiga byose. Ujye ugira umwete wo gukorera Imana mu buryo bushimwa, bene ibyo ntibizagukoza isoni. Ujye witabira buri buryo bubonetse bwo kwihugura kugira ngo ukomeze imiterere yawe kandi ukarishye ubushobozi bwawe. Nitugera mu ijuru tuzakorera Imana iteka ridashira. Ubu dushobora kwitegura uburyo tuzakora uwo murimo tukawimenyereza tukiri hano ku isi. Nk'uko abakinnyi bitegura imikino y'isi, tugomba guhora twitoza igihe tugitegereje uriya munsi ukomeye. Ibyo babikorera guhabwa ikamba rya zahabu ryangirika rigatibara. Mwebwe iryo mukurikiye rihora ari zahabu iteka ryose. Ubu turitoreza imirimo n'ibihembo by'iteka. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana. Imana ikwiye guhabwa ibyiza biruta ibindi. Umurongo wo gufata mu mutwe. Ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiriye kugira ipfunwe, ukwiriranya neza ijambo ry'ukuri. Timoteyo wa 2 igice cya 2 umurongo wa 15. Ikibazo cyo gutekerezaho. Nakora iki ngo nkoreshe neza ibyo Imana yampaye?